Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Uyu munsi ndagira ngo nsubize ikibazo kimwe nabajijwe n'umwana w'umukobwa, ndirinda kuvuga amazina ye, ariko ndagerageza nsome icyo yambajije kugira ngo mu by'ukuri mbashe kukimusubiza, kandi ndizera yuko hari n'abandi bashobora kuba bafite ikibazo nk'iki. Okay, reka nsome icyo yasize muri comment kugira ngo mbashe kumusubiza. Yagize ati: mwiriwe neza, n'ukuri murakoze kubw'inama mudahwema kutugirira. Nanjye ndi umukobwa, nkunda umuhungu cyane ariko ntajya mbonera umwanya, ahora mu kazi. Iyo mwandikiye amara like a whole week without answering me. Iyo ntamuhamagaye n'iminsi ine yashira atamvugishije, kandi mba numva mukunze cyane. Yakomeje agira ati: nkibaza ese koko arankunda, kuko iyo tuvuganye nka one week cyangwa se icyumweru kimwe cyangwa bibiri, iyo birangiye ambwira ko akinkunda. Nta n'igikorwa na kimwe yari yankorera, keretse rimwe yansabye kungurira amayinite nkabyanga. None mwangira iyihe nama? Numva iki kibazo kitoroshye habe na gatoya. Situasiyo ushobora kuba uri gucamo kano kanya, mu by'ukuri uzi neza yuko ukunze umuntu kandi umufitiye urukundo, umwitaho, ubimugaragariza umunsi ku wundi, ariko akakwima umwanya. Aho ni ikintu ukwiye mu by'ukuri kwitondera cyane. Hari ibyiciro bibiri nakwereka yuko iyo umusore yakwimye umwanya we, hari ibintu bibiri mu by'ukuri aba ashaka kugira ngo akwereke cyangwa se akwerurire yuko ibintu bitamurimo. Ikintu cya mbere, birashoboka yuko wowe mukobwa mu kuba waragize iyo faiblesse cyangwa se mu kuba waragize iyo coup de foudre yo kumukunda ku rwego rwo hejuru, waramwiyeretse cyane, wafunguye imiryango yose, ntabwo wafashe umwanya wo kugira ngo umwigeho ngo umenye imyitwarire uko ihagaze, ntabwo wigeze ufata umwanya wo kugira ngo ukore ubushakashatsi umenye uti ese uyu muntu ngiye gukundana nawe ahagaze gute, ibintu bimeze bite, you know, relationships zo yabanje kuba arimo mbere zari zihagaze gute. So ukirukankira kuba wabona iyo bote, wabona ayo mafaranga, wabona se ikindi kintu mu by'ukuri gishobora kuba cyagukuriye kuri uwo muntu, ariko ntiwite kuba wafata umwanya wo kugira ngo umwigeho. So mu kuba rero yinjiye mu buzima bwawe, abwinjiyemo kuko yabonye yuko wamuhaye urwo rugari, ubonye yuko umufungurira imiryango yose, akoze ibintu mu by'ukuri bitari bikwiye gukorwa muri uwo mwanya. Urugero, niba wamufunguriye umuryango akakwereka yuko agukunze nawe muri wa moment muba muri kumwe nawe, niho abivuga. Mu gihe mutari kumwe mu by'ukuri nta kintu abikwerekaho, ni wowe wirukanka ushaka kugira ngo umwereke yuko mu by'ukuri rya jambo yakubye cyangwa se bya bintu yavuze bikiri ku mutima wawe, kandi nawe muri wo mu by'ukuri umuriro urimo uraka, urashaka kugira ngo agumye abisubiremo. Ariko we yabikubwiye muri wa mwanya mu by'ukuri waba waramuhaye wifungura, umwereka yuko mu by'ukuri umwishimiye, umuha buri kintu cyose yaba yifuza muri ako kanya. So iki ni cyo kintu nakubwira yuko gituma agendera kure yawe, kuko yabashije kugera hahandi atagombye kuba yakageze mu gihe gitoya mushobora kuba mwaramenyanye. Icyo ni ikintu cya mbere. Ikindi kintu cya kabiri ahangaha navuga, ushaka kuba uri umukobwa uri serieuse kano kanya, ariko uri mu rukundo mu by'ukuri wishimiye uyu musore, ariko uyu musore niba adafite gahunda, ari wa musore mu by'ukuri ubona yuko yinjira ashaka icyo ashaka agahita yigendera, kuri ubu ngubu arimo arakoresha ubwo buryo bw'uko yakwima umwanya we kugira ngo ugumye umwirukanyeho, kuko ufite rwa rukundo. Iyo abonye rero yuko adahawe ibyo ashaka, iyo abonye yuko utamufunguriye imiryango nk'uko abyifuza, mu by'ukuri akugumisha muri iyo nzira yuko mukina iyo mikino yuko ntabonetse kandi wowe urahari
urahamagara ntahamagara so kuba wamwimye uwo mwanya kandi hari ikintu gushakaho ni kimwe mu bintu nabyo nakugira yuko bisa nkaho ari igihano ashobora kuba ari kuguha kano kanya kuko yifuza yuko wagira icyo ukora kugira ngo yinjire mu buzima bwawe inama nakugira rero sinzi aho bihagaze hagati yawe sinzi niba waramwifunguriyeho cyane cyangwa se sinzi niba wara mwimye ibyo agomba kuba ari kugushakaho ariko choice ni yawe kandi inama nakugira navuga muri ubwo buryo bubiri uburyo bwa mbere niba utari wagira icyo umuhereza uko agikeneye gumya ufunge inzira z'ibyo bintu kuko kugira ngo akugereho nuko agomba gukora cyane nuko agomba kukwereka yuko agufitiye umwanya nuko agomba kukwereka yuko mu byukuri agukunze nkuko ubikora nuko akwereka yuko mu byukuri ufite agaciro wihagazeho ufite ikintu ushaka kugira ngo ugereho ikindi ahangaha niba wararangije gufungura imiryango yarabonye ibyo abona byose yarakoze ibyo akora byose kuri kano kanya ukabona yuko nta kintu na kimwe yumva ashaka kugira ngo akorane nawe icyo apfa kuguhumurizaho nuko yakugira ati ndagukunda nanjye nyuma y'ibyumweru bibiri bitatu muvuganye nyamara afite telefone nyamara afite ubuzima bwa buri munsi ashobora kuba yabona opportunite yuko yanakugeraho mukaganira niba warabonye yuko wataye iryo bara yuko wakoze mu by'ukuri ibyo wakagombye kuba utarakoze bikaba bituma usa nkaho uri muri kino gihirahiro icyo nakubwira yuko nuko ntugumye guta umwanya wawe kandi ntucike intege cyangwa se ngo uregrete ibintu bishobora kuba byarakubayeho kuko buri muntu wese kuri iyi si aca mu buzima nk'ubwo ngubwo ntabwo uri uwa mbere cyangwa se uwa nyuma ushobora kuba waraciye muri ubwo buzima ikintu ugomba gukora kano kanya ni uko umwanya wawe igihe cyawe wataye ntubyicuze icyo ugomba gukora ni iki ni uko ufata umwanya wawe personnel uwo muntu mu bitekerezo byawe ugasa nkaho umwibagiwe mu by'ukuri ugasa nkaho uhugiye mu buzima bwawe ugashaka ikintu gishobora kuba kigushimisha kizana umunezero muri wowe akaba ari cyo uhugiramo kano kanya ukirinda yuko wagumya kugwa mu bintu nk'ibyo ngibyo kuko akenshi iyo wahuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo usa nkaho warakoze ibintu utagombye kuba wagakoze biragukurikirana kenshi icyo ugomba gukora ni ikintu kureba imitego kuko akenshi ikintu cyagukuruye kuri uwo muntu ushobora kugira amahirwe yandi atari meza ukabona uwundi muntu nawe akabiprofitiramo so icyo ugomba gukora ni ukwihagararaho ukiyubaka ukimenya ukiha agaciro ukumva yuko ntago ari iherezo ry'ubuzima kuko nyuma y'ibintu bishobora kuba byakubayeho ufite izindi mbaraga ufite kuba wakreatinga ibintu muri wowe kandi bigakorwa ushobora kwiyubaka ejo cyangwa ejo bundi icyo yakukoreye cyangwa se ibyo yakoze mu by'ukuri bikakuvuna umutima ukabona yuko wataye umwanya wawe ukabona yuko uvunitse bizakubera imbaraga zo gutuma ugumya kuba usonga imbere you know usonga mbere witeza imbere so ntucike intege rero sinzi situasiyo ushobora kuba uherereyemo ariko icyo nakubwira cyo ni uko agaciro burya ni wowe wenyine ukiha kandi ukagaharanira so ugumye rero wumve yuko wikunze situasiyo yose waba urimo imeze gute uyihanganire wumve yuko ibintu byose bizashira umusore ugukunda azaguha umwanya we umusore ugukunda azakubaha umusore ugukunda ntazakuvogera ngo arenge ku cyo wamubwiye yuko mu by'ukuri kitagushimisha umusore ugukunda mu by'ukuri azakutera inkunga mu bitugu mu bintu ushobora kuba ukunda niba uzi neza yuko atazi n'ikintu na kimwe ushobora kuba wishimira cyangwa se
kikunezeza mu buzima nuko mu byukuri ibintu ntago bimurimo so ugukunda mu byukuri azakumenya neza kandi azakwitaho azagutetesha kandi azakwereka yuko uri w'agaciro kandi ufite you know ejo heza hazaza ndumva ari ibyo ngibyo nagusubiza uwo wambajije iki kibazo nawe ushobora kuba wari ufite ikibazo nk'iki ngiki nizere yuko hari icyo bishobora kuba byakumarira muri iyi nama mumaje kumuhereza niba ufite nawe ikintu ushaka kugira ngo umbaze wansigira igitekerezo aho hasi muri comment kugira ngo nze kugusubiza ndumva ari ibyo ngibyo niba ukunze iyi video kandi wumva yuko yafasha abandi wibukiye kuyiha thumbs up ikindi guys niba urebye video zanjye mu by'ukuri biba byamfashe umwanya mwinshi cyane kugira ngo nshyire ama video hamwe kugira ngo nkusanye you know content ntabwo biba byoroshye so ibuka kumpa thumbs up ikindi supporting channel kora subscribe biramfasha cyane urakoze rero kuba ufashe umwanya ureba video y'uyu munsi nizere yuko wagize ibihe byiza turi kumwe naho utaha ciao bye bye.